ndashaka kukwizera unyongerere kwizera birenze uko najyaga nkwizera. Yesu nashimiye ne data nshuti y'umusaraba, amahoro y'Imana abane nawe. Ndifuza ko ukomeza kumva Imana mu buzima bwawe cyane ko yemeye gutura muri twe. Ndabizi ko umaze igihe kinini wumva ko hari impano y'ubuhanuzi cyangwa urayifite cyangwa se hari abaguhanuriye, ariko buriya ikintu nakugiraho inama kandi cyakugirira akamaro ku bijyanye n'ubuhanuzi ni uko ukwiye kumenya ko ubuhanuzi bwose bugenzurwa. Ntabwo kuba umuntu ahanuye ibintu bisobanura ngo Imana ivuganye nawe ngo tubyakire tubimire bunguri. Iyo umuntu ari mukuru bakamuha ifi akuramo amahwa, iyo umuntu ari umwana bamuha umuneke, umwana muto bakawuryana n'ibishishwa. Ariko buriya uhanuze mumera nka avoka. Avoka ibirimo ibintu bitatu, irimo ikibuto cy'imbere, irimo agace karibwa, irimo n'ibishishwa. Impamvu ubuhanuzi bivuga ngo bugenzurwe, bugenzurwe nibumara kugenzurwa bubone kwemerwa. Niyo mpamvu rero niba hari ntibaguhanuriye ukwiye kumenya ko kuguhanurira ni kimwe ariko no kubigenzura ni ikindi. Yakunezeza kandi nge ndashaka guhora ngushimisha mubyo nkora byose nkakwizera bikagukora ku mutima bikagutera gukora utizera. Yakunezeza kandi nge ndashaka guhora ngushimisha. Iyo usomye mu rwandiko rw'abakunda 13 haranditse ngo ariko ngo impano y'ubuhanuzi cyangwa se ubuhanuzi bubereyeho kubaka no kungura itorero ry'Imana. Ni ukuvuga ngo ubuhanuzi bufite ibintu bibiri bukomeye bukwiye kukumarira. Icya mbere ni ukukubaka, ikindi ni ukukungura. Ariko byaragaragaye ko ubuhanuzi ahenshi bwashenye abantu ndetse buranabahombya. Dufite abantu benshi rwose bafite ibikomere byo mu buhanuzi nawe ushobora kuba urimo, ariko buriya ikintu kibitera ni uko imico yacu y'Abanyarwanda n'Abarundi tugira imico ya gakondo ya kera, aho twabagaho tugomba kumenya ngo ukwejo bizagenda biciye mu bapfumu. Noneho rero abantu bamaze gukizwa ubuhanuzi nabo babukoresha nk'abafite ubwoba kugira ngo bamenye kwejo bizagenda, ariko mu by'ukuri ntabwo Imana ibereyeho kuvuga, ntabwo Imana ishinzwe kuvuga, Imana irakora. Kandi hari byinshi Imana ukoreye utanasengeye utanasabye kandi byinshi. Ni ukuvuga rero ngo ubuhanuzi impano nziza kandi ikenewe, ariko ingorane kuko Satani azi ko ikora cyane yahisemo kuvangira abahanuzi ku buryo kubona umuhanuzi utavangiwe ari bake. Niyo yaba ari umuntu wahanuye ibintu bizima, niyo yaba yarahanuye ibintu byiza, ahubwo umwe ni Satani niwe akoresha. Umuntu igeze guhanura ubuhanuzi buzima Satani amukoresha. Umva rero nkubwire rero uzajya ugenzura ibihanurwa kugira ngo utazakugusha. Ubuhanuzi bwemeye kugenzurwa hari n'igihe abari n'ubwa Satani. Satani ashobora no guhanura no wajya abikora. Izo mpano arazigana, impano zose Satani arazigana. Niyo mpamvu udakwiye kuvuga ngo ni Imana ivuganye nawe igihe ajya kuba ari na Satani ivuganye nawe, ntugasigara wubakiye ku binyoma. Kandi nta ntwari yo guhanurirwa ibaho. Ntabwo nigira mbona ahantu muri Bibiliya handitse ngo dore intwari zahanuriwe muri Bibiliya. Reka ntabahari. Intwari ziri muri Bibiliya ni intwari zo kwizera. Abantu bizera ni bo bashobora kunezeza Imana, ntabwo ari abahanurirwa. Umuntu wizera ni bo ushobora kunezeza Imana. Nabyo Yesu yabwiye Toma wahakanye ko Yesu atavuzutse ngo abanze abirebe, yaramubwiye ngo ariko wizeye atabonye. Ni ukuvuga rero ngo dukeneye kwizera n'abaduhanuriye. Niba ushaka gukomera muri iyi nzira rero kubaka ku buhanuzi, ubaka ku magambo Yesu yavuze, ugira kwizera gushikamye, ubuhanuzi buze cyangwa ntibuze, ariko nurangiza wowe ukomere. Kandi bunakuzaho ubugenzuzi ijambo ry'Imana, kandi ntibugushiture ngo butume ku mutima cyangwa butume uhagarara umwanya utari uwawe. Reka nkwifurize umugisha w'Imana n'amahoro y'Imana abane nawe. Urakoze. Petero abwira Yesu
ati mpamagara nanjye ngendere hejuru y'amazi. Yesu ati ngwino, ageze hagati kwizera kurabura atangira kwibira. Uko kwizera gucogora siko njye nifuza, ndashaka kwizera kurambye guhamye ume kwizera. Uko kwizera gucogora siko njye nifuza, ndashaka kwizera kurambye guhamye ume kwizera. Uko kwizera gucogora siko njye nifuza, ndashaka kwizera kurambye guhamye ume kwizera.